Rwesero ati ni mu bucumbi, barawuvuguta barawuzana, arabategeka ati nimubanze mu bunywe turebe ko ntawe umubeshyera, kuko ryari irya nyamugira ubutangwa. Barawunywa, bamaze kuwunywa bari 10, uwawunyoye mbere aratangira arasara, abandi bakurikiraho urusorongo. Abari aho bose babibonye bariyamirira bati noneho bibonye uruhero rw'umuti. Nkomeje kuguha ikaze kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko, aho yumvira icyanga cy'amagambo. Uyu munsi turi ku ruhisho rw'imvugo ebyiri bifite uruhero rw'umuti. Iyo ni iya mbere. Iya kabiri ikagira iti barapfa ubusa nk'uburarwa. Mbere ko twinjira ku buryo bwimbitse muri izi mvugo zombi tureba ibisobanuro byazo, reka maze mbisabire mukore subscribe, like, share na comment kugira ngo iki cyanga cy'amagambo kigere kuri benshi ntikibacike rwose. Ikaze rero, muri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya. Mbere ko tugera ku mvugo y'umunsi igira iti bifite uruhero rw'umuti, tukaza kumenya icyo bisobanura, reka tubanze twanzikire kuri iyi igira iti barapfa ubusa nk'uburarwa. Uyu mugani bawucayo wabonye abantu bamaranira ikitabafitiye umumaro bombi kikarinda kubanganisha, nibwo bavuga ngo barapfa ubusa nk'uburarwa. Byadukanywe na Rugaju rwa Mutimbo wari umutoni w'akadasohoka kwa Gahindiro ahahinga umwaka w'1800. Kuri iyo ngoma hariho umugabo witwa Marara ya Munana, umukurambere w'abasinde w'abanana, yatwaraga akabagari n'ingabo zitwa intaganzwa n'inka zitwa uruyenzi. Hakabaho n'undi mugaragu wa Gahindiro witwa Rutambuka wari ufite agasozi kitwa Joma na n'ubu. Bukeye ku mpeshyi Marara ava imurinja kwa Gahindiro atashye, dore ko abatware bagezaga ku mpeshyi bagasezera ibwami bakajya kubaka izabo no kubwiriza inka, nibyo bagiraga urwitwazo rwo gutaha bakazasubirayo umuhindo uhinduye. Nuko Marara agenda ajya mu rugo rwe rwo kukinihira mu kabagari. Abatware bamutwariraga iyo misozi barashika baza kubyukurutsa. Rutambuka we ntiyabyukurutsa, ahubwo amugenderera nka mugenzi we. Umutware wa Marara wamutwariraga umukenke aramuregera ati abatunzi bose bo mu kabagari bampaye imbyukuruke, Rutambuka arazinyima, none umumbarize icyatumye azinyima kandi nawe mutwara. Marara atumiza Rutambuka ngo aze kuburana n'uwo mutware we. Rutambuka amaze kuhagera, wa mugabo aratangira ati ndarega Rutambuka ko yanyimye imbyukuruke, none mumumbarize ko ntamutwara. Babaza Rutambuka icyatumye azimana. Rutambuka ati nazimwimye kuko atantwara, kandi uretse nawe na shebuja Marara ntantwara. Abari aho bose bati ntabwo twabona uko tubakiza, kuko Rutambuka avuga ko utamutwara ndetse na shebuja akaba atamutwara. Marara ararakara abaza Rutambuka ati sha koko ntabwo ngutwara? Rutambuka ati icyo nzi nuko uri mugenzi wanjye gusa, kandi ntitunava n'indimwe ngo nibura ube untwara mu muryango. Marara arushaho kurakara. Rutambuka nawe bibuko ndetse arikubita arataha. Marara bibonye atyo yohereza abantu bajya kugandisha Joma ya Rutambuka ati mugende mubwire abantu bose bo kuri Joma ko ntacyo bazongera gukorera Rutambuka. Biba bityo abantu bo kuri Joma bahera ubwo bagandira Rutambuka bakurikiza itegeko rya Marara. Rutambuka biramushobera ajya kurega kwa Gahindiro. Batumiza Marara araza. Gahindiro abwira Rutambuka ati nguyu Marara mushinje. Rutambuka aratangira ati ndarega Marara ko yanyaze umusozi wanjye kandi atampatse, narinzi ko duhakanywe kuri Semukanya. Niba rero waranyaze wabimenyesha nkamuyoboka. Babaza Marara ko Rutambuka atamubeshyera. Marara atarambeshyera ati icyo nzi nuko dupfa urubibi, naho ubundi ntabwo namunyaze, ahubwo niwe undengera. Nuko abatware n'abahungu na rubanda bahateraniye batubwa ahakana ko atamunyaze, akaba avuga ko bapfa imbago, uwakohereza ujya kubireba yabakiranura. Bose bemeza ibyo. Gahindiro ategeka Rugaju kujyana nabo akabireba kandi akanabakiranura. Bashyira nzira baragenda. Bageze kuri Joma, Rugaju arahitegereza asanga hari umubande mwiza usa na bike, yanga kubakiza. Arabitegereza arababwira ati wowe Marara nawe Rutambuka murapfa ubusa nk'uburarwa, naje nzi ko ari ahandi muburana, none ni agasozi kanjye mwihaye, ati aka gasozi ni akanjye si akanyu. Ubwo asiga agatanzeho umutware arahindukira. Ageze kwa Gahindiro aramubwira ati ntinisemukanya bwa bugabo burapfa ubusa nk'uburarwa,
aho baburanaga ni ka gasozi ka Joma uherutse kumpa hambere. Gahindiro ati bakaburana ibitari ibyabo. Ati Marara nawe Rutambuka mwembi muhurwe agasozi ka Rugaju. Joma Rutambuka ayibura atyo, Marara nawe ayiziguruka atyo. Nuko gupfa ubusa nk'uburarwa bitangira ubwo babona abahirimburanira ikitabafitiye umumaro bombi bati barapfa ubusa nk'uburarwa, aka wa mugani wa Rugaju. Gupfa ubusa nk'uburarwa ni ukumaranira akamama. Noneho duhinire ku ruhisho rw'umunsi, ariyo mvugo nyine y'uyu munsi, imvugo nkuru igira iti bifite uruhero rw'umuti. Uyu mugani bawuca iyo baboneye inkunga yo gushyeshyenga ikintu kikajya igorora, nibwo bagira bati nimubigire mutyo bifite uruhero rw'umuti, cyangwa bibonye uruhero rw'umuti. Byakomotse kuri Karenzi ka Gakombe w'Umunyagisaka asaga umwaka w'1700. Ubwo hari ku ngoma ya Cyilima Rujugira atuye Intora ku Gisozi. Hakurya yaho mu mariba ya Muhima wa Kigali ku giti cy'umuvugangoma hari hatuye umugabo Karenzi ka Gakombe kavukire ke ari Gisaka cy'Abazirankende. Hanyuma Umunyagisaka witwa Muhoza yangana n'umuhungu wabo Kimenyi aramucika aza mu Rwanda acumbikirwa n'uwo mugabo Karenzi. Ubwo mu Gisaka hari harateye inzara yica abantu n'ibintu, bituma harangira ubuhanuzi Mibambwe Gisanura na Kimenyi Rwahashya bari baragiriyeho impaka mu bumenyi bwabo. Mibambwe yari yarohereje Rufigi rwa Shumbusho Igisaka kurogera Kimenyi mu Mitsindo, amutumaho amubwira ati genda uhakwe na Kimenyi maze umusabe ko uzamucanira. Ati namara kwemera uzamushyire uruhombo mu gicuma cye cyo ku musego, nasoma bikamunanira azavuga wumve irimuvamo uzarinzanire. Nuko Rufigi ageze i Gisaka akora uko atumwe. Kimenyi asomye kuri ya nzoga nawe abimenyera mu bumenyi bwe, ati Mibambwe yatumye Rufigi kuza kundogera mu ruhombo, none arandoze yo kanyagwa. Atari kwandoze yiroze, najyaga kuzamubyarira ingaju nyakona ikazona ibihugu byose. Rufigi areta mu gutwi arishyira Mibambwe. Gisanura amaze kubyumva ati Kimenyi azi kwirarira. Ati nanjye nzayigurira amasaka mu Ruzege rwa Gihinga. Ya nzara iteye mu Gisaka rero, ibyo Mibambwe na Kimenyi bahanuye biragera. Amapfa aca ibintu arabidogereza. Muhoza se wabo wa Kimenyi arasuhuka, asuhukana n'abana be barimo uw'umukobwa witwa Rwesero. Ageze mu Rwanda acumbika kwa Karenzi mu Muhima, amufata neza, abana be akabaha amata n'igikoma. Muhoza akeza Cyilima bukeye agabana Ruzege rwa Gihinga, atura hitwa ku Kabungo na Kabeza. Amaze kuhagera Rujugira arongora Rwesero, babyarana Ndabarasa waje kuba umwami w'u Rwanda yitwa Kigeli. Niwe Kimenyi yari yarisingaju nyakona izona amahugu yose, kuko ari we watsinze Umutara n'Indorwa n'ahandi. Haciyeho iminsi bene wabo wa Karenzi baramwanga, bamuteranya n'abaturanyi n'abavandimwe bavuga ko ari umurozi. Bamwe bati nimumwice, abandi bati nta wamwica atamugejeje kuri Ndabarasa ngo tumurege imbonanya apfane n'umuryango we. Karenzi arafatwa bamujyana imunyaga kwa Ndabarasa, bamujyana bamukurura kuko yari amaze kuba umusaza. Bamugejejeyo bamurega ko ari umurozi. Karenzi ati cyakora ntabwo ntangwa mutanyeretse umugabekazi, nimumara kumunyereka nababwira iki. Abahari bose baramwemerera kuko wazanwagaho imbohe icyo yasabaga cyose bakimwemereraga, bavuga ngo nimumureke yitayanjirwe. Ngo iki? Nimumureke yitayanjirwe, cyane nibyo kutayanjwa. Nuko rubanda bagenda bamushungera. Ageze hafi y'ingoro ya Rwesero atera hejuru ati Nyagasani ndi Karenzi ko mu Muhima wa Kigali rubanda barenganye. Rwesero abyumvise ati nimunzanire uwo muntu uvuza induru. Baramuzana, asanga ari Karenzi kigeze kubacumbikira. Bamushinje uburozi, Rwesero ati Karenzi ntazi kuroga, ategeka ko bamubohora bakamuha amata. Abandi bati yabohorwa yagira, ariko dufite umuti witwa Rwiziringa dushora abarozi n'abajura ukabagaragazaho ko beze cyangwa birabuye. Rwesero arababaza ati uwo muti mushaka kumuha murawufite? Bati ntawe uri hano, ariko tuzi aho uri twawuzana. Ati nimujye kuwuzana. Baragenda bawuvana i Butare bwa Nduba mu Bwanacyambwe barawumwereka. Rwesero ati ni mu Bucumbi. Barawuvuguta barawuzana. Arabategeka ati nimubanze mu bunywe turebe ko ntawe umubeshyera. Kuko ryari irya Nyamugira ubutangwa, barawunywa. Bamaze kuwunywa bari 10, uwawunyoye mbere aratangira arasara. Abandi bakurikiraho Rusorongo.
abari aho bose babibonye bariyamirira bati noneho bibonye uruhero rw'umuti, ari ukuvuga ko babonye inkunga yo kunezeza Rwesero kuko babonaga ashaka kurengera Karenzi ku mpamvu z'uko ari we wacumbikiye se bacitse i Gisaka, bikamuviramo intandaro yo kurongorwa na Cyilima bakabyarana umwami Ndabarasa, nuko uruhero rw'umuti rwaduka rutyo mu Rwanda. Kuva ubwo rero rubanda rw'i Butare bwa Nduba bamaze kubona ko Rwiziringa isarishije abarezi ba Karenzi, nabo batangira kuyishoresha. Ubundi ntibari bazi ko isarisha. Uwo bayishoye yasara batarirabuye, nuko babona icyari kigiye guhera mu nzoberanyo hakamurika inkunga yo kugishyeshyenga, bagaheraho bagira bati bifite uruhero rw'umuti. Urwo ruhero rw'umuti ni ya nkunga yanejeje Rwesero akabona uko akiza Karenzi. Uruhero rw'umuti bisobanuye inkunga yo gukirakiranya amagambo impaka zigakiranuka. Mwabyumvise? Niba mwabyumvise reka nongere mbasabe mukore subscribe, like, share na comment, iki cyanga cy'amagambo kigere kuri benshi. Nticyanurira gase. Naho ubutaha, ciao ciao.